Alo. Hebu shawajiye kwa Tayiro. Wajiye. Nese usize ngoro kuziko gashiramo ibishitsi gashiramo ibikorizo n'ikikoni cyatangiye gushya abo wumva n'indi uruza gukoranya. Ibishyimbo byose byahindutse amakara. Ntuze kurutahamo rero. Nuze kurutahamo cyangwa ushaka ibindi bitekereyo ubizane byahiye. Kandi ubwo nakubwiye ntugaruka ngaha. Ubwo nakubwiye byarangiye. Ariko umuntu nkawe inkono yashiriye uri aha ngaha wari uri kureba he? Urakureba ariko Ngo birandeba se niba uri aha ngaha wari uzi yuko wowe utari buze kurya noneho. ntabwo nyandi bidatinze. Ewe. Ntubura kugusiga ku rugo niho gusiga kadahumeka kwe. Iyo bimbaza byahiye. Byahiye se ikigoni cyawe uri kureba ido. Nta rukuru usigayemo ibishyitsi gusa. Icyiza nuko cyahiye uruhare. Umubaga wabaye amakara ahubwo wowe Iyo ukizimya. ubiriye bakakohereza umwami mu nda naho hacumba. Oya mwana ikontorore kabisa. Uretse uriya mugore wasize bidiretseho ntago aruraramo. Icyiza umwirukanye kare ahubwo njye ndarenga. Ahubwo ngubu reka nkwereke. Byamwirukana uragenda umuherekeje. Uragenda umuherekeje. Ndakwereka mu kanya ukuntu ndamwirukana. Turaba tureba. Sawa naribi. Wow.